Mwaikaze na none kuri Banse de Life TV. Uyu ni umwanya mwiza mumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda uruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeze kubana natwe no kumudushyigikira. Tugiye kwera hamwe ikintu gikomeye ugomba kujya ureba. Niba watandukanye n'umuntu aho kugira ngo wirirwe wicaye uvuga ati se azagaruka ese ntazagaruka ukuko uba wifuza uwo muntu ko atava mu buzima bwawe reba ibi bintu umenye niba azagaruka cyangwa atazagaruka ikintu kimwe ugomba guha gaciro wabwirwa n'iki ko umuntu azagaruka cyangwa se atazagaruka ikintu cy'ambere ugomba kureba reba umuntu ugiye ese agufitiye uburakari agufitiye umujinya niba ubona ko agufitiye uburakari cyangwa umujinya akagenda akikubita akagenda bivuze ngo igihe kimwe azagaruka akenshi umuntu yagiye akoreshejwe n'uburakari akoreshejwe n'umujinya aba ayobowe n'amaranga mutima abakoreshejwe n'umujinya rero umuntu ari we wese uzajya ubona mubana mu buzima ukabona hari ibintu mutumvikanaho cyangwa mupfubiranyaho akikubita akagenda kubera umujinya kubera uburakari igihe gikwiriye nikigera bitinde butebuke azagaruka mwongeye mumerane neza uwo muntu namaranga mutima mabi yarafite yatumye afata icyemezo mu gihe kidakwiye ariko nubona umuntu agiye umuntu agiye akagusiga kandi ukabona agiye arimo guseka akureba rwose aseka amwenyura uwo muntu muhebe ntabwo azagaruka n'umuntu mwabanye mu bihe bigoye yiga kubaho udahari uwo muntu ikizabikubwira ko yize kubaho adahari agenda atakurakariye kandi aragusezeraho akakubwira ati ndagiye ibintu ndabihaze ibintu ndabirambiwe akagenda uwo muntu muhebe abagiye yabitekerejeho ntago biba bimutunguye kandi yagiye uzabicunge neza hari gihe abanezerewe rero bakobwa badamu by'umwihariko abakobwa n'abadamu bakoreshwa n'amaranga mutima babana n'umuntu ibihe runaka ugasanga bagiranye ibihe byiza nyuma bakajyana ibihe bibi abadama kenshi iyo bari kumwe n'abagabo cyangwa se n'abasore runaka abakobwa bari kumwe n'abasore cyangwa abagabo runaka ntibumvikane iyo umugabo agiye n'umujinya mwinshi amahirwe ashoboka nuko 90% uwo mugabo azagaruka kubera yuko uba wamurakaje uba wamubabaje ariko iyo mwagiranye ibihe byiza aragenda ikagiriye akagukumbura noneho ukabona aragarutse ariko nyamara iyo mwabanye ibihe runaka akakwihanganira akongera akakwihanganira ukamuha ibihe bigoye akakwihanganira agashinyiriza igihe kigeze akakubwira ati ndagiye cyangwa se akagenda bucece atavuze ariko atarigeza kwereka umujinya cyangwa kwereka ko arakaye ahubwo mwarasekaga mwaramwenyuraga mu jisho akakwereka yuko iby'umukora rwose nta n'ikintu bimubwiye uwo muntu ntabwo azagaruka niba ari umugabo ntabwo azagaruka niba ari umusore ntabwo azagaruka ni kimwe n'umukobwa ufite ubucuti n'undi mukobwa cyangwa se n'umugore cyangwa umugore ufitanye ubucuti n'undi mukobwa cyangwa n'umugore iyo mwarakaranyije bakagenda amahirwe ashoboka nuko bazagaruka mu buzima bwawe ariko iyo bagiye rwose nta burakari bagufitiye bakagenda bamwenyura baseka nago bagaruka cyo gihe baba babitekerejeho rero nshuti mukundwa niba uri kumwe n'umuntu mu buzima kugira ngo umenye ko azagaruka reba ibintu bibiri naba afite umujinya agenda cyangwa uburakari bwinshi amahirwe ashoboka nuko azagaruka niba yagiye aseka amwenyura akakureba azunguza umutwe ubundi akagenda rwose uwo muntu muhebe ntukomeze no kumwirukanka inyuma rero nshuti mukundwa kwirinda biruta kwivuza ntukomeze gutegereza umuntu kandi mukuri atazagaruka kandi ntuwivumbure ku muntu uhite uvuga uti aragiye kandi mukora azagaruka
rero uramenye kwirinda biruta kwivuza menya abantu mubana ariko ibi nibimenyetso simusiga bigaragaza neza yuko umuntu azagaruka cyangwa se atazagaruka ese iki kintu ushobora kwambira buryo ntavuze cyangwa muri comments niyo mushya kwica no kula like na subscribe cyangwa usabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe igice cyo kwana namwe mwana ya dohote wimuwe na ubutaha muri video ikurikira bye bye.